kunshuro ya kane Youth Connect Convention yongeye yagarutse. Urubyiruko rurenga ibihumbi bitatu ruturutse mu turere twose tw'igihugu, urw'abikorera, abanyeshuri n'abandi babarizwa mu byiciro bitandukanye, nibo bazahurira muri uru rubuga rwabo uyu mwaka wa 2015. Uyu ni umwanya wo kumurika ibikorwa by'indashyikirwa mu byo bigejejeho. Ni gihe kandi cyo kugaragaza uruhare rwabo mu iterambere ry'igihugu mu nsanganyamatsiko igira iti: guhitamo kw'Abanyarwanda ni wo musingi w'iterambere n'agaciro by'u Rwanda. Iki gikorwa giteganyijwe kuva ku itariki ya 19 Ukuboza kugeza ku ya 22 Ukuboza 2015 i Kigali kuri Petit Stade, aho hazahembwa n'abarwiyemezamirimo bahanze ibishya. Muri iri huriro urubyiruko ruzatanga ibitekerezo mu nama y'igihugu y'umushyikirano. Namwe aho muri hose ntimuzacikwe n'iki gikorwa kidasanzwe, aho urubyiruko rwerekana umusanzu warwo mu kubaka u Rwanda. Rubyiruko, nimuze duhurire mu nkera y'imihigo y'urubyiruko Youth Connect Convention.